Zidane yirukanse awusubiza abandi. Aha iyi ni occasion kuri Polisi, baragiye hariya birakomeye mu izamu, aherekeje izamu Kimenyi Yves, barongeye igitego, igitego cya Polisi hano. Uyu akaba ari Ndayishimiye Antoine Dominique, uwo igitego cye cya mbere ku munota wa 8 kuri iyi pase nziza yarabonye aboneza mu izamu, igitego cya mbere cya Polisi. Urabona celebration, celebration umutoza yazanye yatsinze igitego ni kuri aba celebra. Ndabishimiye Dominique atsinze igitego cye cya 8 muri shampiyona, akaba muri rusange akoze appel neza cyane, akurikira umupira. Hari amaze kuba amakosa nk'abiri atatu, nanone APR itanga espace kuriya ku bakinnyi b'ikipe ya Polisi, niyo rero bahise babahanaho hariya, Dominique abatsinda igitego. Nk'uko uko bimeze rero, Polisi barerekana uburyo habayeho gusigana ku ba defenseur, umunyezamu yari yakoze akazi ke neza, Dominique aboneza mu izamu ku ikosa ryari ribonetse. Uyu ni Mwizero wa Amini, urabonye occasion ya mbere ashose umunyezamu arawugarura, Dominique aba yabonye uburyo ateza imoso, hanyuma kiba kigeze mu nshundura z'ikipe ya APR Football Club. Awuteye hariya igitego, Shangaza itabyina cyane hariya. Igitego cyo kwishyura wari kuvugaga mu kanya, neza kubivuga, wari umaze kuvuga mu kanya. Aimable ni umukinnyi uzi gukinisha umutwe, bagombaga rero kwitondera kumufata kuko ni umuhanga cyane. Atsinze igitego, iki ni igitego cya 4 atsinze, kandi byose abitsinda ku mutwe. Urumva ko rero ni umukinnyi uzi gukinisha umutwe, bagomba kwitondera gufata. Corner 8 zo hari zimaze guterwa, wabonaga mu by'ukuri bashakisha igitego hasi hejuru. Reba uburyo asimbutse, yagize timing nziza, nicyo kintu kikunze kumuranga, agira timing nziza. Ikindi ntabwo Mirafa ari wakagombye kujya gufata uriya musore, kuko hari abakinnyi nka Ngendahimana Eric nakagombye kuba yagiye kumufata. Niko bimeze. Gura ifatabuguzi rikunogeye aho uri hose mu gihugu ukoresheje MTN Mobile Money, Tigo Cash, Airtel Money cyangwa ugana abaduhagarariye mu gihugu hose. Azam TV, imyidagaduro kuri bose.